ko intambara iri kugenda isa na akasa mutwe cyangwa se akasa mutwe niko bagenda bavuga bitewe n'ibyo Perezida Tshisekedi akomeje gukorera ikiremwa muntu. Ese bizarangira bite? Hazakorwa iki kugira ngo byose bihagarare? Ese hazaba izihe imbaraga kugira ngo byose bibe byahagarara? Ahabanza politiki, ubutabera, iyobokamana, yise Rwanda Tribune mu mahanga imirwano ikomeje guca igikuba hagati ya M23 na FARDC mu mahanga nyamakuru umutekano uzi nkuru kuzisoma ko nabitoroshye bwana nyamakuru ndagira ngo uduso areka reka wenda tugendane ku murongo reka muzome imirwano irakomeje hagati y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC n'umutwe wa M23 ugizwe n'abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Imirwano yatangiye ejo ku mugoroba guhera saa 9:25 yakomeje kare kare mu gitondo cyo kuri uyu wa 21 Ukwakira kugeza ubu impande zombi zikaba zikomeje guhangana. Amakuru dukesha imboni yacu iri muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo muri teritwari ya Rutshuru yavuga ko mu gace karangira gurupoma ya Jomba na Rwema muri gurupoma ya Bweza ho muri teritwari ya Rutshuru mu gace gaherereyemo ikirunga cya Bisabyinyo niho hari kubera imirwano ikomeye hagati ya M23 ndetse n'ingabo za FARDC ifatanyije n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR Mayimayi Nyatura n'indi mitwe itwaje intwaro. Majoro Uri Ngoma umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare yemeje ko guhera muri iri joro ryo kuwa kabiri ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 22 ubwo ni mu kwezi kw'ibihumbi 2022 na ko mu mwaka mumbabarire M yarimo isubiza inyuma igitero yagabweho ndetse ko no kuri uyu munsi imirwano ikomeje. Amakuru agira ati hakomeje kuvugwa ko nubwo FARDC ifatanyije na FDLR Mayimayi Nyatura n'indi mitwe itwaje intwaro itapfa kubakura mu duce yariga mu buduce M23 iherereyemo yiteguye bihagije mbere y'uko igabwaho ibitero. Ubwo ni M23 bavugaga yagize uti kuva ejo imirwano yatangiranye imbaraga zidasanzwe ntihagarara. Imirwano ntihagarara kuko ikomeje kugenda igaragaza mu masaha make imbaraga zidasanzwe, gusa turimo kugenda tubasubiza inyuma. Nabwo izo message nizo bari kutwandikira ko ndi kuzumva. Yego, na FDLR Nyatura icyo gihindura kuko twari tumaze iminsi tubiteguye neza cyane. Ubwo ni Majoro w'Ingoma. Bwana munyamakuru, yego, hari message batwohereje nyisome cyangwa se urayisoma? Isome bwana munyamakuru. Muri iyi message baradusomeye ese nk'utu duce dukomeje kugenda tugaragazamo amateka mabi wagiye udusoma twa teritwari za Rutshuru ndetse hose biza kuba ikibazo gikomeye cyane. Ese kuki iyi teritwari yari yaraje kuzwamo amahoro menshi cyane ariko bikaba bitangiye kugenda byanga, byaba biri guterwa n'iki? Iri somo na ahandi ndetse n'iyi nyandiko n'ahandi tuyikesha ni ku kinyamakuru cya Rwanda Tribune. Yego, icyo navuga muri Kongo bwana munyamakuru nk'uko ubibona alo nk'uko kubwira nti muri Kongo nk'uko ubibona ibintu bye bikomeje kugenda biba bibi cyane ndetse ubwicanyi bwo ntibuzigira buhagarara kuko Perezida Tshisekedi yakomeje kwigaragariza ko rwose intambara itazigera ihagarara mu gihe kiri ku butegetsi. Kubera iki? Kubera ubuhake yashyizweho na bamwe mu bazungu. None ubwo iherezo tufate yuko kwari irihe nimba ubuhake butazagabanyuka? Iherezo ndabona ari ugupfa benshi bagashira kuko niba Perezida Tshisekedi akomeje kugaragaza ubuhake no kumuhashya bikomeye
biragoye rero kuba ibintu byasubira mu buryo bwana munyamakuru. Ni ibintu bigoye cyane. Hari andi makuru mwaba mushaka kuduha cyangwa se dusoreze hano? Icyo navuga ni uko twasoreza kugira ngo dutegure n'andi makuru mukayansibuze kubagezaho tugiye gusoma mu bindi bitangazamakuru bitandukanye. Nta kindi twababwira cyangwa se wewe nta kindi ubwo wabasangiza ku bakunzi ba Mr. Joinder TV? Gusa njyewe nta kindi nababwira, niba bashaka kujya badukurikira buri uko bwije n'uko bukeye ndetse n'amakomantari yabo tugenda tuyasoma, nabo baba babyumvise ko tugenda tuyasoma tukabasubiriza mu kiganiro. Nta kindi basabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe. Wowe utarayikora ureba video, ndizera ko kuba uri gucikwa n'ibintu byinshi cyane cyangwa se n'amahirwe menshi cyane basha gukora kuri ako kazi ujya kugira ngo tubashe kugenda na buri uko bwije n'uko bukeye. Cheye na unda bagezaga makuru ni Mr. Joinder, kandi twari kumwe n'umusesenguzi wacu abigize umunyamwuga ndetse akaba afite impamyabushobozi ndetse n'impamyabumenyi ikomeye cyane ya diplomatique. Nkawe munyamakuru gana ugira icyo basangiza? Yego, barakoze cyane. Tusubire mu kanya turageza indi nkuru rwose yose nibaje kureba mukuru naye mu kanya. None ibi ngibi wewe ubivuga wiki, ubitekereza wiki, ese ubona iherezo ari irihe? Ubwo rero muri abo basenateri batandatu, reka tubanze tubasomere icyemezo cyaje gufatwa na Seni. Iki cyemezo cya Seni cyafashwe nyuma y'ibyumweru bibiri nyuma y'amatora yo ku ya 20 Ukuboza, cyaranzwe n'ibibazo bitabarika by'ibikoresho ndetse no kongera gutorwa kwa Perezida Félix Tshisekedi wahatanaga n'abayobozi batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe. Abo bayobozi batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe wabasha kubabwira Mr. Shane ya Mr. Joinder TV kugira ngo babashe kwivana mu rujijo? Wonzi ni uriya Moise Katumbi. Ibyo abandi rwose bo baraciriritse, nta n'ukeneye kubamenya. Baraciriritse. Moise Katumbi, abandi nta ukeneye kubamenya kuko bari hasi cyane. Bwa munyamakuru, bana munyamakuru, none iki bwana munyamakuru? None tuzi yuko ibi byose byagiye bifatwa hirya no hino ndetse kugeza kugize isaha aho bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Reka nongeye musomere iri tangazo navuze ko buri kimwe cyose nzajya nyigusomera. Ku ya 20 Ukuboza amatora, barenga miliyoni 40 mu baturage bagera kuri miliyoni 100 batuye mu gihugu kinini cya Afurika yo hagati bahamagariwe gutora kugira ngo batore perezida wabo ndetse n'abadepite babo bo mu gihugu ndetse no mu ntara ndetse no ku nshuro yabo ya mbere batowe n'abajyanama babo. Ibi bintu wowe urabivuga wowe? Ibyo ariko ndumva usomye ari ibya kera mu matora, bwana munyamakuru. Oya, turacyari gukomeza mu isesengura ry'iki kibazo cyagiye kigaragara mu bintu by'amatora, yuko ibyo tuvuga se ntabwo byandika kandi yego. Icyo navuga ni uko buri muturage wese ahamagariwe gutora. None se reka mbanze nkubaze, nakubwiye ngo none se ugira ngo mu majwi yabashije gusohoka ni amajwi yo mu gihugu mo imbere, noneho bakeneye ayandi yo hanze? Iyo hanze nayo yarasohotse, bwana munyamakuru. Yarasohotse ya abatsinze ni abahe? Aba amajwi yasohotse kuri kangahe ku ijana ku yo hanze, bwana munyamakuru? 80 ku ijana ya Tshisekedi. Ibyo ni ibintu bizwi, nta n'utabizi. Gerageza utubwire inkuru z'uyu munsi, bwana munyamakuru. Bwana munyamakuru, kuko wagira ngo sinzi ibintu urimo. Nabyo bwana munyamakuru, ni uko wari utangiye kuyoba uzana amakuru ashaje. Kandi njye urabizi, si njye ruswa nkubwiriraho. Reka tubashe kwibanda kuri iki kibazo cy'abakandida bateshejwe agaciro. Wabasha kubatubwira cyangwa se tubabwire ko ari umuntu watwandikiye tubashe kuba twababwira iki kibazo?
kana umunyamukuru abantu ntibakeneye ibyo by'abakandida byararangiye perezida yaratowe dukeneye Bakeneye umva nkubwire kuki ibintu ushaka kubisubiza inyuma wasanga wenda kuba abantu ubibona basigaje kwandika muri comment nta muntu ukeneye iby'abakandida kuko uwatsinze yaramenyekanye nta kintu kimwe kiri buhinduke ahubwo ubu bakeneye kumenya ese Congo haramutse iki intambara iri kuvuga yo ni iyihe ese reka nze ngira ikintu nkubwira hindura page bwana munyamakuru reka tugere kuri iyi page ndabizi uba wagasomye dore ko iburana ryawe ko ari ry'umunsi page aho wishyizemo akantu ko kumbeshyira ntajya nywa n'inzoga bwa ni rwose mu gitondo rwose waba wavuze aterekanere kwihangana mbashe kuba nagasomaho ariko ipaji tugezeho nivuga iti Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean Claude Musabyimana kuri uyu wa kabiri ndetse tariki ya 9 Mutarama 2024 yitabye komisiyo ya politiki uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu Ese bwana munyamakuru tujyanye mu buringanire woya none se si bari gutekwa agaciro se ako none uyu munsi byagenze bitera bari kugateshwa hehe bwana munyamakuru mu gihugu cya Congo ako yuko mbanza ufite ikibazo gikomeye cyane yego nangize ngo uri gusoma zani bya politike nibyo bakeneye kumenya ibyo by'uburinganire n'ibiki ntago bibareba none se ugira ngo uyu mutwe wa M uharanira iki si ukugira ngo abaturage bongere basubire mu buzima busanzwe yego none ubwo buzima busanzwe se M iramutse ibufite yakomeza ikarwana mu gihe baba bari guhohoterwa bwana umunyamakuru hari abamerewe nabi mu mivugire ndetse no mu bindi bintu gusa nakaba agacije bwana umunyamakuru ubu niba nde bwana umunyamakuru reka tubabwire ibitugezeho nuko ubu kugeza kuri izi saha ingabo za FARDC zabashije kuba zajyanwa ku musozi wa Kichanga ndetse zikaba zigiye guhangana n'umutwe wa M23 ndetse bakaba bagiye kwivugana umwanzi ariko ku bw'amahirwe bakaba bagiye kurwana ndetse n'igisirikare cya FARDC ndetse